njyewe ndakubajije uzansubize wagendeye kuki uvuga ko ubukwe bwacu Imana icishijemo umukasi iyo PSS yabonaga ari imodoka itaye buragiye kongera mindi cyo nge narumeye koko Pastor rwose mbabarira rwose wahanuye ibi bavuga ko amafaranga ni inyarya nzamusiga narayariye ndagendara none se reka nkubaze ibi navuze buretse mbanze mubwire Sandrine Sandrine nabwo watse urumva suko se wamugana icyambere nuko wakira ukuri ngo ninge promesse bivuge none ukuramo kuramu uwo muntu ushyiremo promesse niko promesse yavuze promesse yaravuze ngo promesse aravuga ati yes uyu ni biramwa byumvise ko ni Imana inzi igufka ryo mu magufka yawe wone ndavugaga ni igufka ryo mu magufka yawe yavugaga nde umva nyine ngo usomere neza yewe ubuhanuzi nazaniye iyi couple nuko Imana yavuganye nange ngibakoreye ubukwe haleluya nabonye Imana ibihera kamera boni Imana ibahaye imodoka abavuga ko ubukwe nta buhari abavuga ko nta rukundo ruhari abavuga ko promesa gukurikiye amafaranga ariko kubw'imbaraga z'Imana ishobora byose uyu mufuka wa promesa uhenga ndawuhengamuye mu izina rya Yesu mfasha gutyo bumfashije gato yanze ngo hanurire mu izina rya Yesu Gasaro TV abakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umurere mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane abantu bari mu Rwanda East Africa ndetse nibagiwe n'inshuti zanjye ziri muri diaspora nukuri nange ndabakunda nko na mu mudahwema kungaragariza urukundo umusero nicaranye n'abantu batatu promesse ko mbonye wise umwenyura namwenyura ni iminsi biri kugenda neza buriya na Jane ariko hagati yarimo umushyitsi. Uyu munsi niyo mpamvu ugiye gusaba n'umushyitsi akaba ariwe wivuga mwebwe muri abasangwa. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane nitwa Ezekiel Rukundo. Umugabo ndumwatsi ufite umugore ubyaye kabiri ariko kandi abantu bataza kumva ko abana mbafite bahise bitaba Imana. Icyakora yo yaravuze ngo mu biganza by'Imana ntago havamo ibyiza gusa ngo ibibi n'ibiza tubyange. Byose turabyakira kandi tukabyihanganira. Usandishinye ko ndi kumwe na n'umugabo n'umuntu ugiye kuba umugabo mu minsi iri imbere yitwa Promesse n'umuntu ugiye kuba umudamu mu minsi iri imbere yitwa Jenny ndabishimira cyane kandi ndabakunda ndi umufana wanyu usenga Imana akanayubaha ariko kandi ubasengera akanabakunda Promesse Ezekiel nubwa mbere mwicaranye muganiriye ubundi uyu mugabo umuzihe iki numukozi w'Imana nimba nyibeshye ubushize twaravuganye atubwira ko yifuza kuba twahura tukaganira ariko ntabwo arigeze atubwira ko tuzahurira ku gasaro ahubwo muradutungura kabisa ubwo rero niko twisanze nyine twisanga twicaye hagati ya Ezekiel gusa muziho ko ari umukozi w'Imana pe hanyuma ese hari abantu benshi cyane batambuka kuri social medias ariko uyu munsi wahisemo gusomera ita Jane the Promise ni ukubera icyo ari bo bantu wahisemo kandi tuzi ko hari benshi uyu munsi wabakabaye wicanye nabo uwo mugisha ni bo bawugize nanjye ubwanjye nagize umugisha kandi n'Imana inkoresha nayo ibimeramo umugisha numvira Imana ikintegetse ntabwo ndebera ku gihagararo cy'umuntu cyangwa se kuko umuntu abantu bamutekereza ibyo ngibyo wabisanga muri Bibiliya mu gitabo cya Samweli cya mbere bice 16 umurongo waho wa karindwi hafi aho niho Imana yabwiye Samweli ngo jye Uwiteka sindeba nk'uko abantu bareba abantu iteka bareba ubwiza bugaragara bakareba igihagararo cy'umuntu cyangwa se ibyo umuntu afite ariko njyewe ntabwo ari uko niyo mpamvu Imana yatoranyije Dawidi Samweli ataramenya ko ari Dawidi Imana yatoranyije ariko Imana yavuga ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uwo nshaka ubwo rero bishatse kuvuga ko ari ikintu Imana yagutumye kuri Promesse na Jane cyane rwose ijana ku ijana kandi ikizamenyekanye yuko Imana yabantumyeho
nuko ibyo ngiye ko ibyo yabantumyeho nimara kubibabwira iri mutangize gahunda yo kubisohoza. Jane, ibyo bintu byakiriye gute uno munsi ni mukozi imana ndetse rekanongereho ngo watumwe n'Imana ngerago njya mpakana ubuhanuzi yego arabe ibinyoma ariko ari nabo gukuri ubyakiriye gute ibyo bintu ibi bintu nshingiye ko atari bwo bwa mbere yaba mpanuriye kandi akaba ari byo hamwe bigasohora ndumva byakiriye neza ndanyuzwe kandi niringiye ko ikimana yamutumye kuri twebwe kizanasohora uravuze ngo ibi bintu ibyo bintu se agiye guhanura urabizi nzi neza ko iyo duhuye byanga bikunda ntaba abura message imana yamuhaye kuri twebwe musanzwe muhura rero yego yaranaguzuye promi urabyumva cyane mvuze ngo agiye gushya ntago nkemera ibyo gushya urabizi ko rwose umugambi mfite atari wo gutwika iminsi rwose hashye mu buntu bw'Imana wa mugambi haleluya hanjye nzababwiriza rega bukera haleluya hashye mu bintu mu buntu bwayo rega Imana nanjye yampa amavuta nanjye nkayakira nkayagendana amena umubyanzanye nacyo kirimo biravangwa bahinduriye benshi kuba bakiranutse bazaka nk'inyenyeri yo mu ruturuturu ariko ubu ntafite indabo nabwiriza bigakunda ngese ugira ngo ndayifite ntabwo nakubwiye ngo Imana ntireba nk'uko abantu bareba sandira iteka abantu bareba ubwiza bugaragara bakareba igihagararo bagakurikirana famiye zaho umuntu avuka ibyo rero si iby'Imana ireba hari icyo Imana yakubonyemo witwa promesse uri promesse ariko Imana izi uri Jenny Imana izi ndeze kera Imana izi ni Sandrine Imana izi niyo mpamvu hari amazina menshi y'abantu bitwa ba promesse ariko akaba harimo umuntu witwa promesse wapfuye ariko akaba atari wowe kandi yitwa promesse niyo mpamvu Imana ifite password y'umuntu witwa promesse hari abitwa ba Ezekiel bapfuye babitse mu bitaro hari abapfuye batiriwe banabika ariko uyu munsi wa none nge ntabwo ari nge wagiye icyo rero ugiha agaciro yuko Imana igize gute ikuzi nari nshatse kukubwira ko gutwika si icyaha cyangwa se yumvuga gutwika si icyaha umukozi w'Imana witwa Eliya ku musozi Karumeli yahamagaje abahanuzi ba Bali uko ari 850 arababwira ngo muhamagare Imana yanyiri budusubirishe umuriro iraza kuba ariyo Mana bitumye nanakomezaho kukubaza ikibazo hari umupasiteri witwa Pastor Claude ndabizi pasiteri mwamunaziranye muri benshi rwose yamahanuye ibintu ntago ari kuri channel yanjye ahanurira Jean na Promesse ati ubukwe bwanyu ntibuteze kuzaba ati kuko nabonye ko aka gasore ni nako yavuze bambabarire audience yanjye itanyumva na aka gasore gafite ibyo gakurikiye kuri uno mama ati ubukwe bwabo fire ni nakakunda kuvuga ni ikinyarwanda nkoresheje ngo ubukwe bwacu nk'Imana bigucishijemo umukasi yagenderaga kuki ubundi paste wagenderaga kuki wowe ngewe ndakubajije uzansubize wagendeye kuki uvuga ko ubukwe bwacu Imana icishijemo umukasi twebwe turi iyo piyese se yabonaga ari imodoka itaye buragiye kongera mindi ko ngenda rumwe koko paste rwose mbabarira rwose wahanuye ibinyoma pe none se reka mbaze Ezekiel uyu munsi niwe mukozi imana dufite ntago ndo mukozi imana promesse cyangwa mukozi imana twebwe wenda turabana b'imana ariko hari inshinga n'udafite runaka nukuvuga ngo uwo mupasiteri ahanuye ikintu nikibi nuko ari we ibinyoma nukubera iki bishobora kuba cyangwa se n'ibinabi ngiye ndimo hagati ntago mbize ubuhanuzi bw'imana birashoboka ko umuntu ashobora guhanura ubuhanuzi ntibusohore cyangwa se akabuhanura bugasohora umugabo witwa Yona Imana imutuma ko agiye kurimbura ininive yaramubwiye ngo ngiye kuharimbura byanga byakunda ariko agiye amaze kubaburira abininiwe baca bugufi bamaze guca bugufi Imana yitegereje iravuga ngo nari ngiye kubarimbura ariko reka mbababare abantu biravuga ngo promesse y'amafaranga ashobora kubera yaryaga yumvishije ko abihanuye agahindura ibitekerezo ayambuga ko gutwika umva mudatuma amaguruka mu kiganiro amafaranga naryaga nayanjye nanubundi acyayarya sibyo mwimbwira rero ngewe ngo murajya wose ubundi kurya amafaranga bitwaye
ko naryaga yanje nayo umugore wanje ndi murashaka noneho ubwo rero ibyo bavuze n'ukuri tureke kurakarira pastor bavuga ko bavugaga ko amafaranga ni inyarya nzamusiga narayariye ndagendara afata umuvase je tubwire nawe none se ubundi warya wenyine ufite sheri wawe ubwo guti yo yariye ubundi ubundi nayanje gute kwari ayacu twembi ntago muravanga umutungo iyisaha kuvanga umutungo ni iki ngo mugende mubitwereke imbere y'Imana n'abantu nzabisubemo kandi ubu uyu munsi mwiyita umuntu umwe pastor reka giye cyo bitubwiraho gira icyo umwuka wera kwere ikintu nababwira cyambere nge umunsi nahuye na madam wanje bwa mbere uwo munsi nkimukunda nahise nemera kumuha ibyanjye byose urakoze cyane pastor kabiri ngasha uri umuntu umuga kabiri nitujya muri bibiri ya hano fasha gukina no telefone nibyo none se reka nkubaze ibi navuze buretse mbanze mubwire Sandrine Sandrine nabwo watse urumva ushaka wake na area yera wake suko se wa mugana icyambere nuko wakira ukuri Sandrine mu kiganiro nimba byibuka nge narababwiye ngo sibyo iyo pastor agiye gusezeranya abantu babiri sibyo abasezeranya ku bushake bwabo baba bizanye ntabwo bagiye kubasanga wabo ngabwiye ati dore rero iki gikorwa mugomba kugikora bishatse kuvuga iki basezerana mbere yuko pastor abasezeranya kuko Imana iba yamaze kubiha umugisha bwa mbere bagiye pastor ikintu nari ngiye kuvuga ubundi umugore cyangwa se umukobwa n'umusore bakemeranwa urukundo bakagerekaho ijambo rivuga ngo ngiyewe nemeye kuzakubera umugore nawe ukambera umugabo Bibiliya ibimaze kubasezeranya cyangwa se isezerano ryabo baba barigise niho hano ijambo ry'Imana ryavuze ngo ni mu itangiriro ibice bibiri umurongo wa 21 haravuze ngo uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukuramo urwo rubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu uwiteka yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati ubwo ni uwo muntu cyangwa se ni promesse ubwo ninge promesse bivuge none kuramo uwo muntu ushyiramo promesse niko promesse yavuze promesse yaravuze ngo promesse aravuga ati yes uyu ni biramwa byumvise ko ni Imana inzi igufwa ryo mu magufwa yawe uwo ninde yavugaga ni igufwa ryo mu magufwa yawe yavugaga nde umva nyine ngo usomere neza uyu ni uyu jeni ni igufwa ryo mu magufwa yanjye njewe nakara ko mu mara ya promesse urumva ibi ngibi rero kubera ko aribo babivuganye na promesse agashima ko jeni ari cyo ngicyo avuze pasiteri yaba nge yaba nundi ni uzaza kabishimangiza ikimenyetso cy'ijambo ry'Imana cyangwa se cy'umuhamagaro yahamagawe ariko nibivuze ngo ni ubishimangije kuko twabonye abapasiteri basezeranya abagore n'abagabo ariko nyuma abagore n'abagabo bamaze guhindukana bajya kubyandukuza kandi ntibabyandukuje kwa pasiteri babyandukuje mu murenge okay urakoze cyane bibiliya igahita ivuga ngo ntacyafatanyijwe n'Imana gikwiriye gutandukanywa n'umuntu uwo ari we wese ngenda Pastor Claude simuhakanye ko atari umukozi w'Imana ariko kandi ushobora kuba umukozi w'Imana ugahanura Imana Pastor rwose mbabarira rwose wahanuye ibinyoma pe none se reka mbaze Ezekiel uyu munsi niwe mukozi w'Imana dufite ntago ndo umukozi w'Imana promesse cyangwa umukozi w'Imana twebwe wenda turabana b'Imana ariko hari inshingano udafite runaka ni ukuvuga ngo uwo mupasiteri ahanuye ikintu ntikibi nuko ari uwe ibinyoma ni ukubera iki bishobora kuba cyangwa se n'ibinabi nge ndimo hagati ntago mbize ubuhanuzi bw'Imana birashoboka ko umuntu ashobora guhanura ubuhanuzi ntibusohore cyangwa se akabuhanura bugasohora umugabo witwa Yona Imana imutuma ko agiye kurimbura ininivu yaramubwiye ngo ngiye kuharimbura byanga byakunda ariko agiye amaze kubaburira abininiwe baca bugufi bamaze guca bugufi Imana yitegereje iravuga ngo naringiye kubarimbura ariko reka mbababare abantu biravuga ngo promesse y'amafaranga ashobora kubera yaryaga yumvishije ko abihanuye agahindura ibitekerezo no ayamvuga ko gutwika umva
mudatuma amaguruka mu kiganiro. Amafaranga naryaga nayanjye nanundi acyayarya, sibyo? Mwimbwira rero njyewe ngo murajyaho bose ubundi kurya amafaranga bitwaye iki? Ko naryaga yanjye nayo umugore wanjye. Noneho ubwo rero ibyo bavuze ni ukuri. Tureke kurakarira pastor ngako bavugaga ko amafaranga ni inyarya nzamusiga. Narayariye ndagendara. Tumubaze tubwire nawe. None se ubundi warya wenyine ufite sheri wawe ubwo guti yo yariye ubundi. Ubundi nayanjye gute ko ari ayacu twembe. Ntabwo muravanga umutungo. Iyi saha kuvanga umutungo ni iki? Ngo mugende mubitwereke imbere y'Imana n'abantu. Nzabisubemo kandi. Ubu uyu munsi mwiyita umuntu umwe pastor reka gira icyo bitubwiraho. Gira icyo umwuka wera kweri. Ikintu nababwira cyambere njye umunsi nahuye na madamu wanjye bwa mbere. Uwo munsi nkimukunda. Nahise nemera kumuha ibyanjye byose. Urakoze cyane. Mutarasezerana. Pastor kabiri. Mutarasha urumuntu umugabo. Kabiri nitujya muri Bibiliya hano. Fasha gukino telefone. Nibyo? None se reka nkubaze. Ibi navuze buretse mbanze mubwire Sandrine. Sandrine. Nabwo watse. Urumva? Urashaka wake na Eliya yera wake. Suko se wamugana. Icyambere nuko wakira ukuri. Sandrine. Mu kiganiro nimba ubyibuka. Nge narababwiye ngo sibyo? Iyo pastor agiye gusezeranya abantu babiri sibyo abasezeranya ku bushake bwabo baba bizanye ntabwo bagiye kubasanga iwabo ngo abwiye ati dore rero iki gikorwa mugomba kugikora bishatse kuvuga iki basezerana mbere yuko pastor abasezeranya kuko Imana iba yamaze kubiha umugisha bwa mbere bagiye pastor ikintu nari ngiye kuvuga ubundi umugore cyangwa se umukobwa n'umusore bakemeranwa urukundo bakagerekaho ijambo rivuga ngo ngiyewe nemeye kuzakubera umugore nawe ukambera umugabo. Bibiliya ibimaze kubasezeranya cyangwa se isezerano ryabo baba barigize. Niho hano ijambo ry'Imana ryavuze ngo ni mu itangiriro ibice bibiri umurongo wa 21. Haravuze ngo Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura. Arasinzira imukuramo urwo rubavu. Rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati ubwo ni uwo muntu cyangwa se ni promesse ubwo ni nge promesse bivuge noneho kuramo uwo muntu ushyiramo promesse niko promesse yavuze promesse yaravuze ngo promesse aravuga ati yes uyu ni biramwa byumvise ko ni Imana inzi igufwa ryo mu magufwa yawe uwo ninde yavugaga ni igufwa ryo mu magufwa yawe yavuga gande umva nyine ngo usomere neza uyu ni uyu jeni ni igufwa ryo mu magufwa yanjye njewe nakara ko mumara ya promesse urumva ibi ngibi rero kubera ko aribo babivuganye na promesse agashima ko jeni ari cyo ngicyo avuze pasiteri yaba njye yaba nundi ni uzaza akabishimangiza ikimenyetso cy'ijambo ry'Imana cyangwa se cy'umuhamagaro yahamagawe ariko nibivuze ngo niwe ubishimangije kuko twabonye abapasiteri basezeranya abagore n'abagabo ariko nyuma abagore n'abagabo bamaze guhindukana bajya kubyandukuza kandi ntibabyandukuje kwa pasiteri babyandukuje mu murenge. Okay, urakoze cyane. Bibiliya igahita ivuga ngo nta cyafatanyijwe n'Imana gikwiriye gutandukanywa n'umuntu uwo ari we wese. Genda none Pastor Claude simuhakanye ko atari umukozi w'Imana. Ariko kandi ushobora kuba umukozi w'Imana ugahanura Imana itavuze ugendeye ku marangamutima yawe. Ubu tuvugana njyewe Jenny na promesse nkimara kubamenya nabanje kubishisha bitewe nuko nababonaga. Ariko mfata igihe cyo gusenga no kuyoborwa n'ijambo menya neza ko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha yarangiza agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Imana imbwira ko ngomba kugenda nkashyira ubutumwa Jenny nitaye Jenny uwo ari we. Icyo gihe Jenny yari afite umubabaro sinzi niba byibuka by'uko urukundo rwiwe na promesse rwajemo akantu kagatotse. Birashoboka ko byari byaturutse kuri ubwo buhanuzi simbizi. Ariko ubutumwa nazaniye Jenny naramubwiye nti wiki uko umutima witinya Imana irabizi kandi irabisobanukiwe bidatinze. Wowe na promesse mugiye gusubirana. Kumbi niwe wamimubwiye yaraje nyuma y'umunsi turi hano nanyo munsi.
Niwe wari wayimubwiye. Oya nanyomoze. Je ni gira icyo bivuga. Kutavuga. Ariko nibindi bibi runaka yakubwiwe kubivuga ntuvuga ibyiza gusa. Uretse. Je ni nawe arambi icyo gihe nari mfite agatelefone katagize. Ni ibintu byari seriye turi kumwe. Arambiye ati mukozi wima. Shingiye ku bintu manuriye. Nange natuye telefone y'umugisha ku buzima bwawe. Telefone dore ngiyi si ibintu byo kubeshya. Arangije yarebye udukweto nari nambaye twari udukweto duhengamye tumeze nabi. Arambwira ngo ngusabiye inkweto kubw'uko wumva Imana. Muri make je ne umukozi w'Imana. Ahuza nuko Imana yambwiye ngo niwemera kuntumikira. Ndaguha igihembo cyangwa se ndakugororera. Amaze kubimpanurira yavuga n'Imana ihabwe icyubahiro. Icyo uyu munsi rero naje gushima Imana. Naje gushima Imana k'ibyo Imana yacishije muri gikabivuga uyu munsi wa none yabishohoje. Ibyo yavugiye muri Jene nubwo atari bwisobanukirwa uwari w'imbere y'Imana, uyu munsi yisobanukirwa. Yahanuriye umukozi w'Imana w'umuhanuzi ibyo yamuhanuriye byarasohoye. Jene uri umuhanuzi ntukishidikanyeho. Kandi wigendera kuko abantu bakubona uburyo abantu bagutuka bagutoteza ngo urwaye za sida ngo za kanseri ibintu agiye ahandi wowe uzemere ko Pastor Claude ibyo hano yari ukuri ubonye ubuhanuzi bwawe budasohoye kabiri nange uzemere ko ibyo ngo hano singuhase kwemera ubuhanuzi ngo nyemere ko ndi umuhanuzi emera ibyo naguhanuye ko wabonye bisohoye icyo cyo ndakemera hanyuma ari ubuhanuzi Imana yagutumye reka ngwe mikro n'umwanya wawe akira rwose ugeze kuri banyirabwo ntazabibazwa kibazo bivuze ngo umukarabimbe Imana ibahe umugisha amen ngiyewe ubuhanuzi nazaniye iyi couple nuko Imana yavuganye nange ngibakoreye ubukwe amen ntago mbivuze kubera ko watangiye wiyama korode yuko watangiye wigira gute kugira ngo wende utankubitira hano mu kiganiro ngewe nuzanyinishe nzikarati nakuhetera njonogo ubizanye pasteur isararwanda wikugira hirya humura eh niyo mpamvu Dawidi yageze imbere ya Goliyati abonye Goliyati afite icumu urumva Goliyati aravati niko wakanawe kunteranya gacumu n'utunuzi urabona shandi intumbi yimbwa Dawidi asubiza Goliyati aramubwira ngo unteranya gacumu n'uducumu ariko nge nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzugwe uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice nguce igihanga kandi ndagabura ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba intumbi z'ingabo z'abafilisitiya Jane hari abafilisitiya Imana itsinze imbere yawe ku mugaragaro bose babireba amen Promesse hari abafilisitiya b'ubuhanuzi bupfuye bupfundikanyije abafilisitiya buruvugo turi kugendana abafilisitiya bubukene abafilisitiya bo kudatera bo kudindira mu iterambere Imana bakuye imbere yanyu ngaho ndi nitweze kiyeri rukundo ndi umugabo gubatse icya kabiri Imana yambwiye ngo iguhaye inzu amena nabonaga inzu wari ubamo iyigeze mu gihe cy'imvura imvura iri kugwa mubyuka mu cyumba mukajya muri saro bikanga mukajya mu kandi kumba k'intuza dore nabibonye Imana yo mwijuru nkorera ivuganye nange ngo ibahaye inzu ndi umuntu ufata ibihe byo kubasengera nkavuga ni mu byukuri n'abantu bakoze ibintu bidasanzwe kandi mu ruhande rumwe rw'abantu ntibabishima ariko mu rundi ruhande birimo ivuga butumwa kubera ko nababwiye ngo uyu muntu Bibiliya yavuze wavuye muri uyu muri Promesse ntabwo yigeze ivuga imyaka yari afite urumva cyokora icyo Bibiliya itwereka ko Promesse yasinziriye ubuticura igahita ikura muri rubavu urwo rubavu yakuye muri Promesse runganya imyaka na Promesse kuko rwabayeho Promesse akivuka uneza amatwi Promesse yes aryana narwo akajya ukajya urya ryarinda zirimwe na ninuza nibishyimbo byijana muri kumwe n'urwo rubavu kugeza uyu munsi Imana igusinziriza irugukurira irikwereka bifatika rero ntabwo ari ikibazo cy'imyaka ya Jane
ikibazo ahubwo ni igufwa ryo mu magufwa yawe nakara ko mu mara yawe reka nkubwize ukuri nta nubwo wacukuruka gikuzimu nabwo waza nabwo Jenny wazamu wazamwihisha ngo bikunde jewe sinenda kukubwira ngo ndi ngo ndashaka gutwika nka Pastor Claude ngo ndashaka kugira gute wenda ngo ndashaka ko abantu babyibaza bashaka babyibazeho cyangwa se niba byibazeho bandike commentaire zintuka cyangwa se zitantuka iyo nkozi cy'Imana ishaka Imana niyi nyihembera amen ikindi nabonye Imana ibihera kamera mbona Imana ibahaye imodoka amen mbona Imana promesse mbona afite gahunda yo gusohokana Jenny mbona Jenny agiye kurya gasamaki fora cyakoza ko ngako ko ndakemera n'ibyo no byemera ko nagatekere kwa ko iyo niko natekerezaga mbere y'ibindi akose kubiwe kundaburije umva n'ikindi huko usibye umva n'ikindi ikibazo usuka bimenye umva me n'irindi banga promesse mu bitekerezo bye iyo asinziriye iyo yicuye iyageze gute atekereza kuzaguha impano y'imodoka akavuga atari ko se ko nanjye ntayo mfite mu byukuri nzatanga icyo ntafite ikibazo suko utayifite Yesu Kristo ufite uba muri wowe afite byose umva ko ijambo ryavuze ryaravuze ngo isi nibiyuzuye nibyuwiteka ubwo promesse ari uwiteka mu byuwiteka afite byose nibya promesse haleluya imana yabwe icyubahiro nzayimuha mpaye none se reka nkubaze promesse waba waramuhaye impano ikomeye abandi bakobwa benshi bakwirutseho bashaka kuyikwaka ukayibima urabona nuri yawe ejo bundi wari watumye agatotsi kazamo yari iyo mpano yagushakagaho urayimwima uyigarura Jenny ubwo waba waramuhaye iyo ngiyo iyo mpano nari mvuze bikakunanira ntabwo byananisha ahiye urumva Jenny Jenny ati azampa impano y'imodoka se nge nzamwikireka nkurondore rero Mana ishimwe tuvuge ngo amen. Amen. Jenna ati ibi nabikora nange nzamubyarira hungu nakobwa. Amen. Jenna reka ngutangarize ngo imbuto yo mu nda yawe ntabwo yashize mu nda. Inyundo ibacura arayifite. Urumva? Umuriro. Wo kuvugutiramo icyo cyuma kugira ngo kivemo igikoresho uwo mufundi uwo munuza uwo mucuza keneye na urawufite bese ubushyuhe ikindi rero akankubwire Imana yampishuriye yampishuriye ko wahuye n'akababaro mu buzima bwawe kuko ninjiye mwiyerekwa mbona wabaye mu rugo kukuru umugore washatse uba mu rugo ariko rufite umugabo umugabo nakwita niba namugiriranya nk'inyamaswa sinzi uburyo namugiriranyamo kubera ko umugabo ushobora gutinyuka agafata umuhoro agashaka gutema uwo bashakanye abari inyamaswa nta umuntu abafite rero nakubonye muri iyo shusho y'urwo rugo numva ijwi ry'Imana rivugana nanjye ngo nzakubwire ngo Imana iragushumbushije kandi guhojeje amarira warize mu buzima bwawe bwose ngiyi impano yitwa promesse abavuga ko ubukwe nta buhari abavuga ko nta rukundo ruhari abavuga ko promesse gukurikiye amafaranga ko nabonye nta mafaranga ufite icyakora nkabona Imana ikumpereye amafaranga so kose mani ya nge nabonye ntayo ufite n'ikimenye imenye Imana yambwiye ko ufite ideni ribyimbije umutima wawe niba mbeshya nyomoza ngiyi mikoro nagubeshye rero nk'umugabo nka promesse nuko nawe mbona mu mufuka hengamye nibyo buretse buretse impamvu ngiye niko utangiye kubishyira hanze uzahengamuka uzahengamuka ariko bantu b'Imana uzahengamuka umuntu cyo ngiye kukubwira nari ngiye guhita ntegeka promesse agahita ajya kuri banke agahita rotira amafaranga angana n'ideni rikubyimbije umutima ugahita wishyura
none mu buryo bw'umwuka ndarebye mbona ideni rirabyibushye kandi promesse nago byahita bikunda na ubwe nabamutunguye ariko kubw'imbaraga z'Imana ishobora byose uyu mufuka wa promesse uhenga ndawuhengamuye mu izina rya Yesu mfasha gutyo bumfashije gato yanze ngo hanurire mu izina rya Yesu iyi ngiyi ntuyibone nk'ikarita y'urugendo ahubwo uyibone nka kaga karita bajyana bakinjiza mu cyuma ndahanuye injiza mu cyuma kurema amafaranga mu izina rya Yesu ndahanuye nibyo bimenyetso bizagendana nabizera amen ndabyemeye mu izina urumva hanyuma promesse aguhaye note umuririye hi note na wakuririye hi zindi bintu ni bibiri amagambo y'abantu naceceke muririmbye umwe yaravuze ngo fata inkoni nkwereke ibintu bishya hari inkoni Imana ifashe ku buzima bwa Jenny hari inkoni Imana ifashe ku buzima bwa Promesse ndetse no kubakunzi ba Gasaro TV bagakurikira kumanywa na ninjoro saa sita na nimugoroba badahwema Imana yambwiye ngo mbabwire ngo ifashe inkoni y'ibibarushya igiye kubakubitira ibibarushya uburwayi wari ufite Imana dusenga ifite imbaraga zikiza uburwayi Imana dusenga ifite imbaraga hindura amateka niba hari icyo ufite waremera Sandrine na muremere Imana iguhaye umugisha niba hari icyo ufite waremera Jenny muremere niba hari icyo ufite waremera Promesse muremere icyambere tubasaba kurema rema subscribe rema share rema comment amavuta y'Imana gazamuke mu izina rya Yesu cameraman iti nange rwose utamvuzemo ngo mubane mwakabyara afite ubwanwa bwiza ntabwo ngo ukore publicite ariko mvuze ibyo ndeba bakuremere mu izina rya Yesu ubundi twari kurangiza nkugurira fanta ariko umunsi naje mu mvuka byimbye nzayikugura nta nubwo nzakugura fanta gusa n'inkoko nzayigura Sandrine nawe nzakugura inkoko mu izina rya Yesu nzakugurira inkoko nawe ubanze uhekenyeho wumve ngo uhuze n'icyuki cyanjye urebe ukuntu Imana yampaye umugore mwiza urumva usenga agahindura amateka urumva ubundi Promesse uyu muntu Imana iguhaye imuguhaye yarabanjira mucura yamukuyemo icyo nakwita igikoma unaki murimo simbikubwiye se sindi umukozi w'Imana imukuramo buri kimwe cyose imucisha ku ipasi imucisha ku nyundo iramuhonda imunyuza mu bigeragezo by'umugabo imunyuza mu by'abana imunyuza mbese imunyuza imunyuza Jen hari umwana wawe Imana ikijije amen urumva kabiri mbonye Imana itanga amaboko kubera ko amaboko yose yari yaragerageje kuguterura yose yararekuye urarambarara iri mu ijuru irambwiye ngo iguhaye amaboko yo kugufata amaboko ya mbere rero ngayo ni promesse aya kabiri ni uyu muvandimwe wacu Sandrine wagufasha amaboko n'uyu munsi iyo utaza kugira uyu muvandimwe urumva iyo utaza kumugira ngo byibura ajya kugira inama akubwire ati muvandimwe ni ukubigenda yihuye n'urugamba ajya ugenda gutya ndakubwiza ukuri uba wararangiye ariko dushimiye Imana yahabaye rero ntabwo uzimanika nk'uko abandi bajya bagenda kwimanika iriya promesse nayo ntazimanika nk'uko abandi bajya bimanika nubwo hari igihe wajya kubyiyongoza ati wakwimanika n'ubundi ngapfa bikarangira ariko Imana itaremeye kupfa ukirya gihe uyu munsi wa none ndakubwiza ukuri kw'Imana ishobora byose ikuremeye amateka kandi ihinduye imvugo z'abantu ntabwo rero naje kukubwira ko uri umusambanyi naje kukubwira ko mu rubyaro rwa Aburahamu nawe urimo naje kukubwira ko umuntu wese wakuvumye Imana imugeneye isahane y'umuvumo umuntu wakwifurije umugisha Imana imugeneye isahane y'umugisha dore ngibi ibyo mvuga bigendana n'ibyanditswe mu izina rya Yesu Kristo soma igitabo cy'itangiriro ibice byaho 12 umurongo waho wenda reka duhere kuri uyu murongo wa mbere ubundi niturangiza nidushaka dusoze hari icyo bitwayera hari igini ririmo ubwo ntirihiye haravuze ngo uwiteka yohereza Aburahamu kugikanani je uwiteka yohereza Jenny gusanga promesse uwiteka yohereza promesse kujya guhoza Jane promesse
iyi ni gasopo Imana iguhaye. Uzibeshye uzababaza umukobwa w'Imana n'imibabaro yahuye nayo. Nawe Imana izaguhana. Zakubabaza pe. Takubwiza ukurumva ko ijambo rivuze. Uwiteka tegeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu cyangwa se va muri yanzu ivirirana. Usige iyo nzu n'udutebe turimo twa nakigenda materazana wibiseka niko bimeze. Matera za nakigenda zirimo zimeze kuriya nawe ubizi uje mu gihugu nzakwereka urumva uje mu gihugu nzagira gute zanyereka nzakwereka umva nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha bakwifuriza iki umugisha Uza kuvuma nzagira gute muvuma kuko muri wowe mm-hmm. Epepo destande eshibo ari imiryango yose yo mwisi izahererwa umugisha nimo rukundo utaragiraga inkweto wahanuriye ngo abone inkweto akaba yarabonye ihagaze ibihumbi sengani mu mateka y'umuryango mvukamo ntarayambara kabiri niko Imana ivuganye nawe Uza kuvuma nzamuvuma uza kwifuriza umugisha nzamuha umugisha kubera ko muri wowe nimo imiryango yose yo mwisi zahererwa umugisha nimo abazungu bazahererwa umugisha nimo abirabura bazahererwa umugisha abakurikiye agasaro TV nimo bazakiriramo indwara nimo bazahererwa ijambo ryihumure nimo bazahembukira ingo zasenyutse niho zizubakirwa Imana pe ulela hari impano iri muri wowe izuba kingo z'abantu benshi hari impano iri muri wowe kandi hari hari inkundo z'abantu benshi urumva zatangiye kugenda zijya mu bikorwa hari umugabo wari warabonye ku mugore wiwe ashaje akwiriye kugendana n'abiki gihe abonye bya promesse na Jane ahita avuga ati kabisa noneho ndatsinzwe muba muramuhuguye kandi mu muhuguzo urukundo gusa mutiriwe muvuka Gasaro TV